Ndabaramukije bakunzi ba Nkomeza TV, mwebwe mudukurikiye. Turi mu irushanwa rya Tour du Rwanda, amagare uko ari kugenda asiganwa. Ahangaha tuherereye rero ni ikiruhura aho bita i Nyabugogo. Ndagira ngo mbasabe abantu mukurikiye Nkomeza TV, murabona ko iki gikundi kije, iki gikundi cy'abanyonzi bafite imbaraga barimo baranyongana umuvuduko mwinshi, bakurikiranye uko barimo baragenda basiganwa, bahagurutse i Kimironko bari kwerekeza i Musanze. Nsaba abantu mukurikiye Nkomeza TV kuba wakora subscribe kuri channel yacu ya Nkomeza TV, ugasangiza n'abandi, warangiza ugasiga igitekerezo cyawe. Iri rushanwa tuzagenda turibagezaho uko rizasoza, turaza no kubagezaho uko i Musanze biraba byifashe mu gusoza iyi etape batangiye. Ndagira ngo abantu mwese mukomeze guhana intera ku mihanda. Murabona ko barimo barabakangurira guhana intera mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Iri Tour du Rwanda ntabwo abanyarwanda twayifannye nk'uko bikwiye kubera iki cyorezo, dukomeze kwirinda. Reka mbareke rero mwikurikiranire umukino, ngewe turi kumwe kuri mikoro ni Joseph Uwiringiyimana. Bagira ngo akore abantu mu nzu baturutse hariya mbese. Agakipe se shahu Maderina dore nguri nawe dore ngabo muri yaho bariya batatu ingare nabo.